Yesu ashimwe bene data. Amen. Turabasuhuje mwese abakurikije ijambo ry'Imana bari mu rusengero, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Dusuhuje n'abandi bazakurikije ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV, kuri YouTube. Imana ibahe imigisha mwese. Amen. Twinjiye mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, ni umwanya w'igiciro cyinshi. Imana yacu ituganiriza nk'uku biba ari ibintu byiza cyane. Tuba dukeneye ko umubyeyi wacu, Imana yacu, inshuti yacu itubwira igitekereza ikifite ku mutima wayo, kugira ngo tubashe gushyira mu bikorwa ubushake bwayo. Iyo ni Imana ivuga. Tugiye ku ijambo ry'Imana, badusomere ijambo ry'Imana, hanyuma tubone gusobanura twumve icyo Imana ishaka kuvuga uyu mwanya. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice ni icya gatandatu, turahera ku murongo wa 27 tugeze ku murongo wa 31. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Ariko ndababwira mwebwe abumva, mukunde abanzi banyu, mugire neza ababanga, mwifurize neza ababavuma, musabire ababangiriza. Ugukubise mu musaya umuhindukirire n'uwa kabiri, uzakwaka umwitero ntuzamwime ikanzu. Ugusaba wese umuhe, unyaga ibyawe ntuzabimwake ukundi. Kandi uko mushaka ko abantu babagirira, aba ariko mubagirira namwe. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Amen. Cyane. Nina. Ni ijambo rikomeye cyane, kuko ijambo urukundo, Imana ni urukundo. Urumva tugeze noneho navuga mu mutima w'Imana, ariko navuga kuko tugeze kuri kamere y'Imana, uko Imana iteye. Imana ubwayo ni urukundo. Ubwo rero amagambo dusomewe hano yenze kuba menshi, ariko ndavuga gusa ku murongo wa 27. Niho nshaka kuvugaho gusa cyane nonaha. Havuga ngo ariko ndababwira mwebwe abumva, mukunde abanzi banyu, mugire neza ababanga. Niyo magambo ngiye kuvugaho nonaha. Ni amagambo Yesu yavuze ubwe, kandi atagira avuga ngo ndababwira mwebwe abumva. Mwebwe abumva ni bande se? Mwebwe abumva ni mwebwe muri kumva ijambo ry'Imana nonaha. Icyo gihe Yesu yabwiraga abari imbere nyine bamwumva, ati ndababwira mwebwe abumva, abari kumva ijambo ndi kuvuga, abari kumva ijambo ry'Imana. Abo nibo yabwiye icyo gihe. Ariko noneho ateganya ko natwe nonaha ijambo ribi ryacu. Ubu niho Yesu yakaba yababwira ngo ndababwira mwebwe abumva. Ubu ni mwebwe noneho. Ubu ni mwebwe Yesu ari kubwira ijambo. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane, kuko ikintu cyitwa gukunda, ikintu cyitwa gukunda, ni hari ibyaha bikorwa ku buryo abantu babibona, hari n'ibyaha bikorwa abantu niho baje kubibona, bikaba bizwi na nyirabyo n'Imana gusa. Ikintu cyo gukunda, ikintu cyo kwanga, ni ibintu byo mu mutima. Ntabwo byoroshye kumenya ko umuntu akwanga, si kenshi, ntibyoroshye cyane kumenya ko umuntu akwanga. Ariko kumenya ko umuntu agukunda, abanza ari umuntu ashobora kubimenya, ariko nabwo ntubimenye uko byakabaye. Mbese gukunda, kwanga, ibyo ni ibintu byo mu mutima w'umuntu, ni ibintu Imana ibasha kumenya, nange nabyo akaba yabimenya. Birumvikana kuko niwe uba ubishoreye. Naciyemo ibice bine iri jambo. Ijambo ryo kwanga no gukunda, naciyemo ibice bine. Hari icyiciro cy'abantu
banga abantu bakunda ikindi kimwe ikindi kiciro nabonye ni ikiciro cy'abantu banga abantu babanga ikiciro cya gatatu nabonye ni ikiciro cy'abantu bakunda ababakunda hanyuma ikiciro cya nyuma nanone nabonye ni nacyo twavuzeho hano cyane mu ijambo hari ikiciro cy'abantu bakunda ababanga Yesu ati mukunde abanzi banyu ndashaka kuba kuri ibi byiciro ahari umuntu wese ashobora kugenda abona iki ushobora kubona icyiciro cyawe kamenya ko icyiciro cya mbere cy'abantu banga ababakunda donc ugafata icyemezo cyo kwanga umuntu kandi ukabikora ubishaka kandi ukamwanga uzi ko agukunda biteye ubwoba kwanga umuntu ugukunda kwanga umuntu ubona ko agukunda kwanga umuntu ubona kwanga umuntu wakwishyuriye nk'umwenda umuntu wakwishyuriye nk'umwenda wa banki nimukavuga uti ngiye kumwanga rwose umuntu uze ko wakwitangiye yenda bagiye kukwica akitambika ntupfe ukavuga uti nubwo byabaye kure ariko ndamwanze rwose icyo ni icyiciro ndi kuvugaho kimwe nyine kwanga umuntu ugukunda kugeza n'aho ugenda umusebya kugeza n'aho ushobora kumutuka kumutukira ku karubanda kandi uzi ko agukunda ikiciro numvise giteye ubwoba kwanga umuntu ugukunda kwanga umuntu nta kintu umugaya yagukoreye kwanga umuntu nta mpamvu ushingiyeho mu by'ukuri muturutseho yo kumwanga kwanga umuntu mwiza abo ntibabaho se ubundi tuvuge yenda ku mana ngo ariko imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha turwanya imana twanga imana tuyisuzugura tutayishaka kwanga imana urumva bifite ishingiro byo urumva kwanga imana imana yakuremye imana ikurinze nose wayanga warapfuye uyanga uri muzima ariko umwuka uhumeka igogeza ijene uhumeka ukayanga ukanga imana yaraguhaye inzu ukanga imana yaraguhaye imodoka ukanga imana yaraguhaye abana cyangwa se yaraguhaye n'amafaranga menshi ukanga imana yaraguhaye diplome ahanitse ukanga imana yaraguhaye viza uri mu gihugu cyiza cy'amata n'ubuki ukanga imana abantu babona uguwe neza kwanga imana ni ibintu bitumvikana kwanga imana ikubesheje uyishatse wanapfa ariko kuba utapfuye nuko imana iba itakwishe kandi uyanga ukomeza ukayanga kandi ikubeshejeho ukayanga utwara imodoka mu muhanda ukabona ugeze iyo ujya ariko ukagerayo ukiyanga kandi ariyo ikurinze muri hayiwe imana ikakurinda ariko ukagenda uyanga uyanze kandi iri gukora byose byiza ukayanga uri kurya ibiryo byiza ukayanga wakoresheje ubukwe bwiza ukayanga ufite imigisha ukanga imana mu by'ukuri ufite ubuzima buryoshye ntawe bitaniye cyane no kwanga n'ubundi abantu bakugiriye neza nta mpamvu ufite yo kubanga ubwo rero iki ni icyiciro cya bintu navugaga cyo kwanga abantu bagukunda impamvu uzanye mu imana ni uko nzi ko imana igukunda kwanga imana kandi igukunda ni ikintu kibi cyane ikindi cyiciro natekerejeho ni icyiciro cy'abantu banga ababanga
ukabaza ko umuntu akwanga akabuti nani nzamwanga ehe dom urwango kurwango ingumi ku ngumi isasu ku isasu kunsebya nanjye nkamusebya kumvuga nanjye nkamuvuga urumva mbese ni ni mpango hemeza urwango aranyanga nanjye ndamwanga dom mukangana koko mugahangana akakwanga nawe ukamwanga gusebya nawe ukamusebya hari aho ntibakoresha ibintu by'amaruzi yakorogera umwana ukavuga uti nanjye nzaruga iwe mbese ni ukuvuga ngo ikintu cyose ni ukuvuga ngo ikintu akoze nanjye ngomba kugikora mbese mukangana ibyo bikunze kubaho nabyo abantu banga abanzi babo abantu bakangana ariko ibyo bintu bishobora no kurangira nabi kugira ngo umuntu aba akwanga nawe uvuge uti nanjye ugiye kumwanga duhangane akenshi birangira barwanye cyangwa se bicanye ni icyiciro nacyo kibi cyane giteye ubwoba kirimo danje urwango ku rwango ingumi ku ngumi inabi ku nabi mbese ibintu byose mbese mukishyurana urumva ni ibintu bidafite iherezo iki ni icyiciro natekereje ni icyiciro cy'abantu bakunda ababakunda ndaba ari cyiza cye kunda ababakunda ndumva ukabuze ukuntu agukunda nawe ukavuga uti nange nzamukunda mbona nkunda nabonye nkunda nabonye kanaka nkunda nange nzamukunda kubera ko agukunda kubera ko uzi ko agukunda nawe ukavuga uti nange nzamukunda kuko nabonye nkunda ntabwo utagukunze waba ukimukunze nubwo ngo bamenye ko agukunda nawe uzamukunda nubwo ngo ntacyo bitwaye ntabwo nta mpamvu yo kumwanga kuko mbona nkunda nta mpamvu yuko namwanga mbona nawe nkunda nange nzamukunda ndonko ni eshanje niho kwishyura mbese ubwansura nange nzamusura ubwo avuga neza nange nzamuvuga neza ubwo mbese utuntu nk'utwo ngutwo utwo mukenda mukunda nange nakubera ko nawe ubona umwandikirana nabonye ka mesaje nange nzamuha ka mesaje ngo yansuye nange nzamusura umwaka iriya famiye yaje kudusura nange tuzajya kuyisura natwe umwaka utaha muganga za gahunda zimeze gutyo kubera ko uri gukora ibintu n'undi yakoze hari n'abakundana ari abanyabyaha abantu b'abasinzi bagakundana ni ukuvuga ngo uyu munsi yanguriye amacupa atanu nanjye ngo kumugurira amacupa atanu uyu munsi twanguriye ahangaha ejo tuzahurira mu kandi kabari nk'umwe dusangire uyu munsi mbese bakaba bahujwe n'ibintu bibi birashoboka ko abantu bashobora gukundana bakundanishijwe n'ibintu bitari byiza kubera ko bahuje ibyaha bahuje amafuti ni nka karabu kuvuga ngo bari ni bagenzi bacu barabakunda ku rumogi barabakunda ka shambu bakunda urumogi bari ni abacu ni ukuvuga ngo muri sosiyete y'abantu batandukanye harimo abantu beza wowe ukabona inshuti zawe ari za zindi z'urumogi kuko nta burungu kubera ko abandi bantu rero tubona bajya mu nsengero batakunda n'amayoga cyane mbona kuzi kuvuga ku nzoga mu mubare ariko ndashaka ni ingero ndi gutanga bariya bantu ukumva ubakunze kuko umuhurira ku nzoga bariya ni abantu bacu ni ukuvuga ngo abatamu inzoga bo ntabwo ari abanya ahubwo babandi muhurira ku nzoga nibo bantu bacu ni nayo ikibazo muri abakirisitu bagira abantu b'isi impamvu bangana abakirisitu ni uko hari ibyo badahuje niba utari muri karabu y'abanywa inzoga ubwo ngubwo ntabwo uri inshuti ya ntabwo uzaba inshuti ye iyo timu n'inzoga timu n'inzoga izaba inshuti y'indi timu n'inzoga timu y'urumogi inshuti
ya timu urumogi timu y'abantu ba basambanye ba bishutse ya indi timu nano yo musambanye timu y'abantu ba bavugira imigambi ya manama y'ubugome nano donka bakaba timu nano y'abandi bantu no bahuje bahuje icyo gitekerezo donka sanga abantu baduzwa kuko bafite imigambi na mibi bahuriyeho bo ntabwo ari byiza mu byukuri ariko umuntu ashobora kuba ko ari hari aba groupe y'abantu bakunda abandi ni entre guillemets ntabwo ari ubucuti bwiza ntabwo ari ubucuti dushyigikiye ariko reka dushyigikire noneho mu by'ukuri abantu bakundana badakoreshejwe n'ibintu bibi n'ibintu bibi donko abantu bagakundana mu buryo positif mu buryo bwiza bwiza imiryango donko abaho imiryango y'inshuti y'iyindi miryango bwe ni byiza amatora akagera ku nshuti ubundi twagiye gukunda abantu bose ariko nta kintu twari ufite ugize abantu uvuga uti nzabakunda cyane kuko na Yesu ngo arumwishwa yakundaga cyane ngo wa mwigishwa Yesu yakundaga bose yarabakundaga ariko agira umwigishwa akunda cyane ibyo nta cyaha kirimo gukunda umuntu wenda kumutisha abandi ikibi ni ukwanga abandi ariko kugutonesha umuntu nta cyo bitwaye ubwo rero iki cyiciro nshaka kuvuga ikintu kiza navugamo cyane ni uko abantu bakwiye gukundana ariko bahujwe n'ibyiza badahujwe n'amayoga badahujwe n'itabi badahujwe n'amanama mabi badahujwe n'ubugome badahujwe n'ibyaha ahubwo bahujwe n'ibintu byiza imirimo myiza ibikorwa byiza imigambi myiza isobanutse abantu bagakundana muri ubwo buryo abantu mbese mbona icyiciro cy'abantu bakunda ababakunda noneho uyu munsi hari ikintu duhuye nacyo noneho ni abantu bagomba gukunda ababanga nibyo Yesu yavuze ngo ariko ndababwira mwebwe abumva mukunda abanzi banyu mugirire neza ababanga mwebwe abumva mwebwe bari kumva ijambo ry'Imana mwebwe abumva mukunde abanzi banyu ntabwo yavuze ngo mwihanganire abanzi banyu ntabwo yavuze ngo murenzeho ntabwo yavuze ngo mushinyirize yavuze ko dutegetswe kuko Yesu avuga ngo mukundi ni itegeko ubundi iyo haje ngo mukora iki burya ari itegeko Yesu yategetse ko tugomba gukunda abanzi bacu si ukubihanganira si ugushinyiriza ni ukubakunda si no kwifata ngo twe kubagirira nabi dutegetswe gukunda abanzi bacu ni umwitozo ukomeye ariko ugomba kujya mu bikorwa n'icyo Imana ishaka Imana ishaka ko ukunda wa muntu ukwanga kuko Yesu yakomeza akavuga hepfo ngo nimukunda ababakunda gusa Yesu akavuga ko ibyo ngibyo ngo n'abapagani nabo bakunda ababakunda nibyo twabonye hariya ntabwo ugomba gukunda abagukunda gusa aho ugomba kurenga icyo cyiciro ahubwo ugakunda n'abakwanga ndetse Yesu akomeje avuga ngo mugirire neza ababanga noneho gushyira no mu bikorwa rero si ukumukunda gusa ahubwo kora ikintu cyerekana ko umukunda ariko Imana yatanze urugero rwiza kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ba bandi twabonye barwanya Imana banga Imana ngo Imana yakunze abari mu isi cyane bituma itanga umwana wayo w'ikinege burya ikintu kikwereka ko umuntu agukunda ntabwo ari amagambo iyo haje mu rukundo hazamo gutanga iyo haje mu rukundo hazamo igikorwa urukundo si amagambo urukundo ni ibikorwa urukundo si ukuvuga je t'aime I love you ndagukunda abayavuga ni benshi ikikwereka ko umuntu agukunda ni ukubona
hari ikikorwa koze cyo gutanga imana yatanze umwana wayo imana yakunze imana yatanze igihenze kuri yo kuruta ibindi byose niba hari ikintu cya niba hari ikintu cyagoye imana no gutanga Yesu ngo byatumye itanga umwana kuko imana yakunze abari mu isi cyane byatumye nibiki byatumye kubera ko ibakunda byatumye itanga urukundo rugomba kugira ku cyiciro cyo gutanga n'umuntu akwiye ngo ndagukunda uzategeze ko ari ikintu azaguha ushaka gutamuha amafaranga ariko ukamuha ukamuha umwanya ukamuha ibyo umuntu yatanga si amafaranga kuko amafaranga yenda aba yifite mba nayo afite ntabwo umuntu azaguha inzu atayifite ariko umuntu ataga icyo afite imana ngo yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha imana yo ntabwo yaduhaye izuba ntabwo yaduhaye inyenyeri ntabwo yaduhaye ibiyaga imana kugira ngo itwereke ko idukunda cyane yatekereje ikintu gihenze kuruta ibindi byose aba ari ikiduha iduha umwana wayo w'ikinege ntiyari afite babiri ntiyari afite batatu ariko imana nitugera mu ijuru tuzasobanukirwa byinshi iriya ni definisiyo y'urukundo rutafite uburyarya nta turishorize gutanga umwana wawe urumva kumara imyaka 30 n'ingahe data twese ari mu ijuru yigunze yarohereje Yesu mu isi ahubwo ntiyamuduhaye ngo adusure ahubwo yamuduhaye ngo apfe ngo apfe nyine niba ushaka kuvuga urakoze cyane umwana wanjye kumara imyaka 30 ijuru ridafite Yesu data twese doma nava ko ari wenyine nubwo ari abamarayika akabayo n'ibizima n'abakuru bakwiye n'abana ariko ijuru ryari ribuze umuntu imyaka 30 data twese asa nkaho yigunze kandi ategereje ko finali ya Yesu ari uku kumubamba bakamumanika ku karubanda bakamutera imisumari bakamubabaza bakamushenjagura kuko bakamwumvisha bakamuhondagura bakamubabaza inyundo zifite ibiro byinshi akareba bakubitisha imisumari nta mbabazi cyangwa ngo bakubitaga buhoro gutya neza umuntu ugiye gupfa ubundi bari kuba barengera iki bakubitaga rwose igisumari kingana nk'uku kuboko kubita kikinjira mu kirenge cya Yesu muzika kitakuma n'icumu yabigenewe kuri icumu rikagenda rigapfuma urubavu rwa Yesu yose data twese arimo kubibona urukundo rungana gutyo gukunda bijyana n'impano impano navuze ko ishobora gutaba amafaranga niba ntayo ufite ntayo uzabona utanga niba udafite imodoka ntayo uzabona utanga niba udafite inzu ntayo uzabona utanga ariko niba ukunda umuntu ntabwo uzabura ikintu umuha ntabwo buri kintu uha inshuti yawe imana si ubaye iki icyo ushaka ko wayiha ni umutima wawe nta kindi ubikeneye niyo zigurisha amafaranga imana se wayiha iki iyo uvuze umutima rero mu mutima wawe ni ukuvuga kwihana igihe kuba umuntu ahumeka umunsi wose amasaha 28 ahumeka ugize jene winjiza akuka kandi gasohoka winjiza kandi buriya niba niba ikaguha ikakinjiza ikakinjiza kumara amasaha 28 ntuhe imana 5 ku munsi mbona ari ikosa imana iguhaye amasaha yose yo kubaho umunsi wose uri muzima amasaha 28 uri muzima uyimye umunota umwe tuyiserifishe cyane turakabya turikunda cyane hari benshi bari gupfa n'ubundi kuvuga hari abantu bari gupfa abandi bari kubagwa kwa muganga bimeze nabi bari kubaga abantu ibintu birakomeye ariko ubundi guhumeka uri kumva ijambo ry'imana ni byiza urumva umubiri urumva uri inyeganye kumva ni oke nta kibazo
ukima imana iminota n'itanu ku munsi yaguhaye amasaha 28 imana yacu irihangana Yesu ati mukunde abanzi banyu ntabwo yavuze ngo mwihangane mubihanganire mubahe igihe mushinyirize ni ukuvuga ngo si ukubafata nk'abantu bari aho gusa ngo ntabwo ngo hari icyo mutwaye ntabwo ibyo Yesu ashaka kuvuga hari icyo mutwaye ndagukubise ndagufungishije hari icyo mutwaye mu buzima bwawe ntabwo ari ibyo Yesu avuga Yesu ashaka ko utera intambwe yo kumva uko umuntu kwanga abaye inshuti yawe umukunzi mukunda abanzi banyu gukunda abanzi bacu ni ukugira umutima nk'uw'imana kugira umutima w'imana ntiwawugira udafite imana ntabwo uzakunda mugenzi wawe udafite imana muri wowe ntabwo uzakunda noneho umwanzi wawe noneho udafite imana muri wowe njye mbona ko ibi bintu byose ibanga twavanamo ni ukumva umuntu agashaka imana kugira ngo tubashishe gukunda bagenzi bacu noneho dutere intambwe noneho yisumbuye dukunde noneho abanzi bacu kandi dukunde abanzi bacu noneho ngo mubagirire neza ni ukuvuga ngo ugomba kugira ibikorwa byiza ukora mu ruhande rw'abakwanga ni ukuvuga ngo kuba ndamukunda ushobora kubwira abantu ngo kanaka ndamukunda n'ubwo yamumukiye n'ubwo mubona gutyo genda ndamukunda ntabwo ari byo imana ishaka ko ushobora kubiba gutyo biciriye aho gusa ni ukuvuga ngo imana ishaka kubona hari intambwe wateye yo kuba wamugirira neza yo kuba wakora igikorwa cyiza kuri uwo muntu ukwanga ariko impamvu Yesu yavuze gutya ni ukubera iki ni uko nta muntu utagira abanzi twabonye ko hari umuntu ushobora gukwanga ntacyo wamutwaye akakureba ukumva arakwanze gusa hari n'umuntu ushobora gukwanga kubera ko n'abantu bagukunda si ko impamvu bamukundira iki akumva arakwanze gusa kubera akugiriye ishyari cyakureba gusa ntabwo uzi imitima y'abantu n'imana yizi ariko hari abantu mu by'ukuri nta muntu utagira umwanzi mbese ndashaka kuvuga ko nta muntu utagira umwanzi niba Yesu yavuze aya magambo ni uko azi ko byanze bikunze umuntu ashobora kugira umwanzi niba nta mwanzi ufite ubwo imana ishimwe ariko muri rusange nzi ko abantu benshi bafite abanzi kandi impamvu zo kugira abanzi nta nubwo wazinjiramo ngo uzimenye kuko twabonye ko ari umuntu ushobora gupanga ntacyo wamutwaye umuntu ushobora kubona witonda gusa kuyitonda cyagiye gisa cyagura kandi kigaragara nk'abandi bose abandi barirwa banywa inzoga kiriho kibika amafaranga yacyo ntabwo kiyafashe gusa akuvana kwanza kuko ufite disipurine abandi bambara amapantaro ageze hano hepfo abandi bamanura se uko bayita none barambara ipantaro igeze hejuru akakureba kumva urakwanze wagiye wambara nk'abandi ukamanura ukageza hepfo hariya ntabwo hari abantu bazakwanga nta kintu mu by'ukuri batwaye hano muzakwanga gusa akavuga ati muntu ndabona ari mwiza wa mwanda rwose ndakakagira ko uri mwiza gusa niyo se warirebye akakwanga rwose cya gikobwa rwose hano kiriya gisore ukuntu giteye neza uracyasi agasore rwose umuntu akakwanga rwose ndabuka mu kazi witaye n'abawe mu rugo wenda n'imodoka yawe mu kazi wakoze akazi kawe neza witaye winjiye mu gipangu ntari kukureba ntamuvuna bwituke winjiye mu gipangu uvuye mu kazi wumva urakwanze rwose ntakureba mukamukorera mu kazi kamwe ujya kubona ukuntu uguze imodoka nziza aguze imodoka kuko akumva nuko waguze imodoka kandi mfite akazi kamwe muhembwa mwenda imodoka yamushonze yaguze gute koko akumva arakwaze rwose Tom wowe wikoreye serivisi wabitse amafaranga yawe nawe afite ibintu ari gukora simbizi ariko abajwe nuko wiguriye imodoka nziza Tom ukaba umwanzi we wajya kubona ukuntu ibintu byahindutse ujya kumusuhuza ukuntu akiye mu maso ujya kubona ukabona ahubwo arebye hirya ikizi no kumusuhuza kirashya
baradukishije sinzi yaho bava sinzi yaho bava mujye mwitonda abanzi barahari ariko yesa akavuga ngo mukunda abanzi banyu kandi mugirire neza ababanga iri jambo ni jambo nabakurikira n'abakristo kuko kugira umupagani ngo akunde umwanzi we baza umwana rwanda ariko abakristo iri jambo rishobora kuba ari iryabo ariko n'abandi batari abakristo mu by'ukuri nabo iri jambo ribi ryabo ribi ryanyu mukunda abanzi banyu mubagirire neza mukore ibikorwa byiza kandi muzi ko babanga kandi buryo uzaba ukoze ikintu cyiza gukunda umwanzi wawe bizaguhesha imigisha gukunda umwanzi wawe bizatuma Imana ikwishimira kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo kurwanya uruhande mubane n'abantu bose amahoro hari igihe uzashaka kubana n'umuntu wiye kubishaka ushaka kubyo wamwegereza mu bishuti ubone ntabishaka rwose ukuri we bwabaye burebe ukuntu wa mureshya rwose igihe hano mwumvikane umuntu yange umuntu akomeza kwange wowe ushaka uburyo wamukunda umuntu akwange ushaka gukwanga kandi wowe ushaka kurushaho kumukunda ngo kurwanya iruhande mbone n'abantu bose amahoro uruhande runi ntabwo urukontorora ushobora kumukunda bakakwanga ariko Imana izabivura ko wowe wamukunze ibindi biramureba mukunda abanzi banyu kandi mubagirire neza niba afite ikibazo umufashe niba agize ibyago umutabare rwose niba afite ubona abana bashonje bamuhe ibyo kurya amafaranga asazayanga azayafata muhe n'ibyo kurya abirye rwose kandi ukore ntatakuvuga ngo ndaguhaye wa mwanzi wanjye we ngaho rye oya uzabe umukunze uzi kugirira neza umuryango we nawe ubwe muri iyo sinari hari ibibazo byinshi impamvu yose yavuze ibi ngibi ni uko azi ko hari abantu bangana rwose hari abantu bazi kwangana hari abantu baba professionals mu kwangana rero ukagira ngo niwo mwuga yize ukagira ngo ikintu yaremewe akanga abantu kenshi benshi bishoboka kandi nta mpamvu hari n'abantu bishimira ko umuntu yagize ibyago kwishima ngo reka nako yagize ibyago ngo yashara urabeshya ntabwo ari we ngo nawe yabona se nawe yagize ibyago mbese hari abantu bishimira ko abandi bagize ibyago hari n'abandi bishimira ko abandi bapfuye kanaka yapfuye ukagira ngo ni inkuru nziza yumvise hari abantu bafite imitima idafite urukundo ku buryo bishimira ibyago bibaye ku bandi ntimukishimira ibyago bibaye ku bandi nubwo baba babanga ntabwo mugomba kwishimira ibyago by'undi muntu nubwo yaba ari umwanzi wawe ntukabyishimire nkeka inkuru nziza yatashye iwawe ko kanaka ukwanga yagize ibyago ko mu muryango wa kanaka bakwanga hapfuyeho umuntu ntabwo ari sujo do juwa ntabwo ari impamvu y'ibyishimo nta nicyo bikumariye hari n'abantu babazwa n'uko umuntu agize umuntu yifitiye amahirwe mu buzima bikababaza umuntu kubazwa n'uko ubona akana kari gutera imbere hari ibintu biri mukunda mu buzima bwe bikumva birakubangamiye kuki wagamirwa n'uko undi ari kugubwa neza se ntabwo ari byo nawe ushaka uburyo usaba imana nawe igufashe mu ruhande rwawe nawe ugira ukuntu uzamuka mu buzima bwawe ariko wibabazwa n'uko umuntu hari ibintu ubona ari kugeraho mu buzima bwe ngo bikubere umutwaro bikubuze gusinzira kanaka hari ikintu yagezeho yakigezeho nyine nawe ushaka icyawe ariko wibura ibitotsi mushake ibitotsi mu muryango musinzire neza musenga imana mukore purani y'ubuzima bwanyu mushaka ukuntu muzamuka ariko mwibabazwa n'uko abandi bari kuzamuka mwibabazwa na poromoshoni z'abandi hari n'abandi rero usanga bashimishijwe no kubangamira inyungu z'umuntu kuko bakora uzi ko kandi ariko kazi ashobora kugira poromoshoni ugashaka uburyo byose ubyica hari abantu bashinzwe kwica amadosiye kuko kandi akenshi uzi ko buriya kiriya kintu tutahagurutse ngo tumurwanye wabona ageze ku kintu ugasanga abantu bishyize hamwe yenda atabishoboye agashaka abamufasha dushobora kubwira ngo tubyica
asho gutera gatambwe kandi tamutse utamutangiriye aha ngaha ya tuzavukana ndo gasanga ntibagisinzira mushaka kumushyira dukora kanama mbira kana kaze kuza tuvugana ukuntu twabigenza kugira ngo kira kintu tubona ashaka kugira ngo tukimubuze kwica ubukwe no gukwanduza akavuga ati mu telefone kanaka mubwire ko uyu muntu ari mubi harimo nawe wowe wumvikana kanaka wowe utelefone uyu umubwire ko uyu muntu ari umuntu mubi rwose none tumutangatange hose ahakoze hose bijye byanga bakaraba bataryamye batelefona nawe abandi bagahura bakora utunama two kubangamira inyungu zawe gusa mushaka ibyo mwamubuza nyabone kuri ya muntu dore afite mind nimutahaguruka ura muntu arabasiga nadiye ni mugasinzira namwe gashaka ibyanyu abantu barahangayitse kubera inyungu kubera mbese inyungu abandi bifitiye bitewe n'ukuntu Imana yabahezagiye cyangwa se bitewe n'ukuntu baze gukora yenda cyane ugasanga abantu babajwe n'inyungu abandi barimo kubona mu buzima bwabo kandi zitabangamiye izabo ntabwo byumvikana yataye ibiro rwose yo kwirirwa yibaza ku muntu donka yabyuka atekereza wa muntu none nyaboneka mwamutonye akavuga ati mucunge murebe ahantu yabagiye kugira umunsi murebe ikintu yabagiye gukora uyu munsi bakageza kugerageza kureba kumenya icyo uri bukore uyu munsi kuko bazi ko byaza bikunze nta muzi gupfira ubusa bati umunsi yagiye kurangura hehe umuperezida mumenya agiye kurangura kuko aracuruza buriya usanga agiye kunguka muri iyi minsi mumenye ahantu ajya kurangura mumenye mbese bizinesi y'ukuntu imeze kugira ngo bashobore ukuntu bayibangamira babyice abantu bashinzwe kwica amadosiye y'abantu kiriho ni ikibazo gikomeye cyane abantu bakwiye kwirinda no kuvuga nabi abandi gusebya abandi gusebya abandi ndumva uvuga uti uyu muntu ntacyo namutwara kindi kera sinamukubita afite ingufu nyinshi yenda deja yamaze gutambuka ahageze ni kure cyane ariko kumwanduzaho nabikora kukwanduza telefone zabaye nyinshi ugatelefona gatelefona burayi gatelefona y'umuntu uzi baziranye gatelefona muri amerika umuntu uzi ko baziranye mbese ukagenda utelefona hirya no hino cyangwa se ukamuteza n'abandi kugira ngo abantu bose bagire isura mbi yawe hari abantu bazi kubikora ibyo bintu kwanduza abandi kandi hari n'igihe bikunda hirya abantu bashobora kwanduza babishushanyije neza bigafata bya bimenyetso bya bya binyama bifite ibimenyetso ibinyama bifite ibimenyetso biragatsindwa nk'aya shati ya yosefu n'umugore wa potifari ati ishati si ngiyi ishati si ya yosefu potifari arebye ishati ni iya yosefu rwose ikinyoma gifite ikimenyetso kugira ngo uzakigotere ni imana gusa yagufasha ubundi abantu bamaze gushaka nk'ibi bimenyetso ku binyama baba bateguye tugire gusoza iri jambo mu ncamake dukoresha ikintu hari abanzi bufite mu buzima bwawe nibura umwe umuntu ufite nibura umwanzi umwe ntakiri utekereje ndebe we ntumwanga umuntu utekereza ko mbona reka tube guca imanza yenda bashobora kuba nta nawe yenda birashoboka ko nta nawe ariko niba bahari niba hari abanzi ufite mu buzima uyu munsi utegetswe kubakunda ikibazo rero cy'abanzi uzi ko n'abana batoya bagira abanzi abana biga muri primaire yo ntibara barwana se abana bagira abanzi nyine mu gipimo cyabo akagumi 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 burya nibwo buryo bwabo kwerekana ko badakundanye akakubita akagumi bakamuhana abarimu bakamuhana cyangwa bakamuha icyumweru cyo kujya mu rugo muri sogonderi batangiye gukura aho barangana nyine mu buryo burimo ubwenge muri za univerisite ho urumva urundi rwego inzangano zifite rivo zo hejuru noneho mu kazi mu kazi ukuntu abantu bashobora kuba bakwangana burya noneho muri politiki rero
uko ni imboda zirakora rwose yewe muri politiki mu mashanga akabundu kaba gatwaye haga kize kuvuga gitumure abanze baradukikije ariko se abantu banze Yesu ibwa ko batakwanga akuzi kujya ngo Yesu ari hajya hari gorogota koko abo umuntu umwe wamuvugira koko abantu bose bati nabambwe nabambwe abantu nabambwe abantu bishimye bose nabambwe abo yahaye mikati bose nabambwe abo yakirije abarwayi bose bati nabambwe habura umuntu umwe uvuga ati nyamuneka umuntu muramubura iki koko neza niba Yesu baramwanze kuriya neza baramukunze bari bamwanze ubu birashoboka ko nawe waba ufite abanzi niba udafite benshi nibura ufite umwe tugiye gusenga Imana kugira ngo Imana idushoboze kugira umutima wo gukunda abanzi bacu no kubakorera ibikorwa byiza si ukubakunda gusa si ukuvuga ngo I love you je t'aime ndagukunda oya tera intambwe ukora igikorwa cyiza kuri uwo muntu umuntu ukeka ko sanuva pan iyo nushobora kubona mwibeshya nkuko niba ubona sanuva pan niba ubona something wrong ntacyo bitwaye kora igikorwa cyiza kikwereka yuko umukunda kuko navuze ko urukundo rujyana n'impano n'igikorwa iyo ukunda byanze bikunze hari impano impano ushobora no kumuha igihe ukavuga uti kafata ibintu bitanu mu telefoni muganirize burya nawe n'impano umuhaye igihe umuhaye impano rwose kuko uti amakuru ki abana bameze bate oh ni byiza cyane kumva amakuru yawe aho ngaho ko ari byiza n'impano nawe umuhaye impano burya donc umuhaye igihe muje amakuru y'umuryango we umwifurije umwaka mushya muhire nabanye batangiye kwifuza umwaka mushya muhire mbona ne umwaka mushya muhire bene data ukamwifuriza umwaka mushya muhire nawe n'impano abuze kugira umuntu ukubwira ko akwifurije umwaka mushya muhire nabyo ni umugisha hari umuntu utabikwifuriza da tuba umugabo urarenda hasigaye nk'icyumwe mbona nibe akitambukira rwose hakakubwira ati mbona ne umwaka mushya muhire wumva ari akantu keza guhaye wese si impano yo donc impano y'urukundo si ngombwa ko kiba ikintu kinini cyane ahubwo ni impano ivuye mu mutima ukunze ufite urukundo tugiye gusenga Imana mwakurikiye abumva ko mugiye gutera intambwe yo gukunda abo mutekereza ko batabakunda hanyuma mutere intambwe yo kubagirira neza uko mushobojwe Imana yatanze umwana wayo kubera ko iyo dukunda cyane wowe icyo watanga sinzi cyane icyo ariko ikintu cyose kiba mu mutima ukunze kiba cyiza kugikorewe tujye gusenga Imana mwami Yesu ijambo ni ryawe twize ku rukundo kandi sinzi ko gukunda abanzi bacu bigoye ariko tugufite birashoboka udushoboze gukunda abo tubona ko bashobora kuba batwanga ariko mwami Yesu byo gucura ngo gusa ahubwo tugende ibikorwa byiza dukora mu ruhande rwabo kugira ngo rwose bibe proof y'uko tubakunda kuko urukundo dusanze rijyana n'impano n'igikorwa udushoboze rero abari kumva ijambo ryawe hano mu rusengero ubashoboze abakurikije ijambo ryawe kuri YouTube kuri Kwizera Yesu TV nabo ndabasabiye kugira ngo buri wese wumva ko afite umwanzi muri aka kanya amukunde kandi atere intambwe yo gukora igikorwa cyiza kigaragaza urukundo amufitiye byabajya mu izina rya Yesu amen.